Nabibonye imihanda bigenda bicaracara. Ntabwo biriya ari ibintu wavuga ngo uricara ngo wanarize ngo birebe n'ureba sinema. Nyine urumva gusa ni ibintu bidahesheje umuntu agaciro nk'umuntu w'umurijeni twari tumenyereye, umuntu uri kubaka izina muri rusange, ntabwo ari isura nziza kuri we. Ni ukuvuga ngo ibi bintu birimo birangiriza by'umwihariko umuziki nyarwanda, kuko mu gihe Abarundi bahugiye mu gukora ibintu bizima, mu gihe bari gusohora indirimbo turi kumva za aha ni heza ba Kirikou, abahanzi bo mu Rwanda bakaba bahugiye muri ibi ngibi, nta hantu umuziki nyarwanda urimo uragana. Ni ukuvuga ngo rero ibi bintu nibiramuka bikomeje, urumva n'ubundi ni hahandi muzika nyarwanda barajya bumva umuhanzi bumve ko nta kintu kirimo, nta bintu birenze bihari. Ase mu by'ukuri wenda uri umwe mu ba influencer bakunze gukurikira cyane ibintu bibera kuri interinete, ibintu biba bizenguruka ku mbuga nkoranyambaga, waba wamenye koko nimba ari ya mpano wasohoye ino video akayishyira hanze? Ese ni inshuti ze zayishyize hanze, ni umugore we? Mu by'ukuri zandani ufite wowe, amakuru ufite navuga ngo iki? Ni ukuvuga ngo cyane ko iriya video nta n'amasaha 24 yarashira nyiri uyibonyeho. Ntabwo rero wapfa n'umuntu wese uri gutangaza amakuru n'abakoze inkuru kuki bose, ntabwo nta muntu n'umwe uri gutanga source y'aho byaturutse. Ni ukuvuga ngo rero ngiye RIB yamutaye muri yombi. Scovia nawe kandebe comment Scovia yashyizeho. Ngo Yampano yatawe muri yombi. Wowe ukimara kubona ino video y'iminota 10 imbumbe. Icya mbere bagiye muri stade muzi mu buryo butatu. Yambaye nkamumenya nk'umuhanzi, nkamumenya atanambaye. Nkagira ngo iki ngiki nacyo gishyireho umucyo. Emmy umugore yaramutaye, Emmy umugore yamutanye umwana, abandi ahubwo umwana yaramujyanye, Emmy afite ibibazo byinshi cyane kubera umugore nyine ikibazo cyane. Ntangiye kumva impamvu noneho wayifasha bari ikibazo. Kubera yuko bano n'abantu babiri, umwe ntago wari mu gihugu kimwe ngo ndabe mu kindi. Yego. Bari kumwe. Ariko Satani arakora we. Uziko Satani agukoresha akanaguhururiza. None ikibabaje Satani iyo yagushatse nta kuburaho impamvu. Niyo mpamvu abantu bazi ko badasenga. Byibuze rimwe ku munsi mwana mujye musenga amasegonda 10 mwiragize Yesu. Kubera yuko Satani ni umugome cyane. Reba nk'ubu Satani araje aragukoresheje, ufashe video nk'iyo ngiyo ukisanga yagiye hanze. Mani bino bintu ari uwayishyize hanze, ari uwayifashe, bose ni ikibazo giti cyanjye. Je sasa aho nga ukirangwa gatoya cyane hari ibaze famille. Yego. Ibaze famille nk'ubu ngubu nkanjye mfite nk'umugabo, famille zateranaga zikaza kunsura, zikaza zije kureba umwana, zije kureba iki, umuryango rwose wiyubashye, twanasohokaga bakabona turi umuryango mwiza, ejo bakatubona twabunuje twese nge n'umugabo turi guhenerana. Nasobuko yakabonye akavideo. Data bukwa akambona naheneye umuhungu we, mabukwa akambona naheneye umuhungu we, na mama akabona umukwe we yamheneye, na papa akabona umukwe we yamheneye, na shangazi bakabona twese ninyo hejuru. Barangiza rwose icyo bakora bikorera amaboko. Kandi famille zanyu mufitemo abanzi, ba bandi batifuza ko utera imbere. Abo bose n'abari hanze ntabanzi. Umwanza kwishime hejuru, inshuti babazwe n'agahindu iteye, ababyeyi bakubure batangire bibaza ati ibi ni ibibazo. Ese uzahuza ute na nyoko bukwa amaso? Ese uzahuza ute na so bukwa amaso? Mwaraheneranye kuriya. Ese